Yes, reka nizere ko gahunda zimeze neza, nizere ko mukomeye cyane muri amahoro nta kibazo na kimwe mufite, abadukurikiye mu bice bitandukanye mudukurikiye muhereyemo abari mu Rwanda, hanze y'u Rwanda. Reka mbasuhuze cyane kandi mbabwire imirimo murimo gukora nyagasani abemo umugisha. Kuri screen zacu turi kumwe n'umupapa tugiye kuganira yitwa Asman Niyonambaza, ni umunyamakuru wabigize umwuga abikoze imyaka irenga 20 na rukumva ko dufite impamvu nyinshi zo kumugana, dufite impamvu zo kuganira nawe. By'umwihariko ari mu gisata cya politiki, akora inkuru cyane cyane za politiki. Niyo mpamvu namwiyambaje muri ino case kugira ngo tuganire cyane, ko yagiye ambwira uti mfite icyo navugaho. Asman, mwaramutse neza. Mwaramutse, muraho neza Abe. Yego, muri amahoro cyane rwose, masamasa. Imana ishimwe cyane. Umwaka mwa utangiye neza. Nibisanzwe. Nibisanzwe. Ntawe muratangira ngo basharirire. Oya, basharirira se ahubwo twawusharirira twebwe. Kugira ngo dusharirire. Nari ngeze ngo ari umugabo tujya tuganira akambwira ngo uruzima ni uruziga. Ushobora gutangira none umwaka umeze nabi utaha ukazawutangira neza. Ibyo n'Imana ibikora, ubuzima niko bugenda. Umunsi biba bimeze neza, ejo bigahinduka, ariko byose biterwa n'ibyo Imana yakugeneye. Abantu bajye banabyumva. Asmar, natinze rero cyangwa se ntindiri abadukurikiye, warebye inkuru nakoranye n'umugabo witwa Azarias, uza kuba interested n'iyo nkuru, biza kugera ku myaka nimero y'umudamu wa Azarias. Mbere na mbere, kuki wanyatse nimero y'umugore wa Azarias? Byari ngombwa ko nibyo bivuze dukurikirana imbuga nkoranyambaga. Yego. Isi yateye imbere. Iryo terambere ry'isi, u Rwanda nabwo ntirwatanzwe. U Rwanda rufite iterambere, ikoranabuhanga. Noneho iyo hajemo n'iby'imbuga nkoranyambaga, rero abantu babona ibintu byinshi, bumva byinshi, bavuga byinshi. Ari nayo mpamvu wenda nari kuza kubigarukaho, ariko ndeka mbihereho mburira abantu. Abantu mu nzego zitandukanye bakurikirana imbuga nkoranyambaga, babe careful, bagira ubushishozi. Yes. Bagira ubushishozi kubivugirwa, kubikorerwa ku mbuga nkoranyambaga za YouTube. Abagira ubushishozi ni ababyumva cyangwa ni ababifata? Ni ababikurikira. Ariko n'abazijyaho. Yego. N'abazijyaho. Cyane cyane by'umwihariko nako. Ibi bintu tujya tubona by'abavugabutumwa. By'umwihariko abadamu, abagore, abamama, ababyeyi, abandi igitsina gore. Tumaze iminsi, mbaze iminsi mbona ibintu byinshi cyane, wagize na neza kugira ngo uze kugira icyo ubimbazaho cyangwa kugira ngo dukorane ikiganiro. Ndaje mbaho ubutumwa rwose. Yego. Byari ngombwa rero ko nyuma y'uko mbona biriya bintu, sinkunda kubona umwanya cyane wo gukurikirana ibi bintu bya gospel n'iki byose, ariko byo numvikane neza nawe unyumve neza, ataza kugira ngo utekereza ati buriya ni umusilamu afite ibyo agiye gupinga no kritika. Oya, ubaha abantu bose nk'uko igihugu cyacu kiduha uburenganzira, buri wese mu myemerere ye kugenda mu nzira cyangwa gushyira mu bikorwa ibijyanye n'imyemerere yahisemo. Ntihagire rero uza kubibaza ngo buriya ni umusilamu, arabivuga kubera ko ari umusilamu. Oya, gusa maze kubibona, maze kubona biriya biganiro bitandukanye, naratekereje cyane. Yego. Ndavuga ariko ibi bintu biri hanze hari ibiki? Urabizi ko nakubajije ngo unshakire uburyo navugana n'uriya mugabo Azariya, kuko ndi umunyamakuru. Yego. Hari uburyo mwaganiriye, si we wa mbere, si we wa kabiri, buri gihe turabibona abishyira ku karubanda, bavuga ibyababayeho, abatanga ubuhamya kugira ngo bifashe n'abandi, abantu babibarimo amasomo. Yego. Byarangiye rero umbwiye uti nta telefone afite. Imaze kureba ikiganiro cy'urugendo yakoze, ibyavuga ko yashimuswe, akaba hohoterwa, akisanga mu kwa muganga, nyuma akaza kuvayo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Biba ngombwa numva ngize ambition cyangwa igitekerezo cyo
kuvugisha uriya mudamu twaravuganye nta bintu byinshi twavuganye yego ndetse ndibuka ko yambiye ngo ngubwo uri murandi codinga navuganye ngende umunyamwuga ntabwo ndi codinga umuntu tuta byumvikanyeho yego kandi sinakuri codinga kuko nta ntabwo ni ntabwo nguhamagaye kugira ngo iki kiganiro tugiranye nkitangaze oya ngendandika byumvikane rero no gutari buze kutubwira kukubwira ngo nturi coding byumvikane ko mutagiranye ikiganiro cyiza uyo no twaganiye bisanzwe kandi ntabwo ntabwo nari muhamagaye mu rwego rwo gukora ikiganiro mu kazi cyangwa nk'umunyamakuru oya kwari kugira ngo umubaze ndebe icya mbere niwe yego uyu kirezi esteri niwe uko nabonaga amafoto fizikuma cyangwa imbona nkubone sindahura nawe icya kabiri kwari kugira ngo mubaze niba kuko ibyo turimo kubona byarabaye urumva nta kintu yari kuntangariza naramubwiye nti rero niba ibivugwa ari ukuri reka ababivuga babivuge yego niba ari atari ukuri ari ibinyoma by'umugabo wawe ibyo bizagaragara yego yes niyo mpamvu urabona mfite bibiliya hano imbere yanjye abavugabutumwa ndaza rwose kubaha ubutumwa ari ubuhamya cyangwa hari impanuro ndi bubahe kandi ntabwo nzivana mu mutwe wanjye ndazikura muri iyi bibiliya iri imbere yanjye yego n'abavugabutumwa muri rusange cyangwa hari abumwihariko abavugabutumwa by'umwihariko abagore yego harabo n'abandi bantu muri rusange bose yego ariko by'umwihariko abantu bakurikirana imbuga nkoranyambaga bareba bumva iby'abantu b'abagore bakunze kuvuga specialement twakunze gukoresha iyo mvugo by'umwihariko abitwa abavugabutumwa yego b'abagore ababishopu abapotre abayevangeliste babivuga yego hari amazina akunze kugaruka akigaruka ku mbuga nkoranyambaga yitwa ba Mutesi yitwa ba Liliane niba ari ba Eliane abo ba Esther ba Mama Charlene yes yego urakoze ni benshi ariko abo hari n'abandi nabonye niba ari bayirene niba ari bande ndabikurikira ndaza kubaha message yego twakomeza ikiganiro ukimara kubona iriya nkuru rero umugabo ari kuvuga uko yashiye muswe akavuga uko yarabanye n'umudamu akavuga uko bagabuye ibyumba bataba hamwe iriya nkuru mwayakiriye muti biriya ni ibintu bisanzwe ni ibintu bisanzwe njye ntabwo buri gihe ntabwo mbona ko ibintu byacitse ikibazo ni kimwe gusa yego ari nayo mpamvu nshaka kwenseramo iyi message mbere y'uko ikiganiro gikomeza nibyo rwose tuzi ko hari ibibazo byinshi mu ngo mu makuple ariko si hose yego ntabwo ari hose aho umugabo atumvikana n'umugore aho umugore atumvikana n'umugabo aho umugore agambanira umugabo aho umugabo agambanira umugore tujya tubyumva bapfa ibintu byinshi bapfa imitungo bapfa ingeso ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ikibabaje ugasanga bamwe baritwikira ivugabutumwa nagira ngo rero mbagire inama kandi ukoresheje nubwo nari kubikora nyuma yego umugabo byayobeye mu rugo ntitaye ku mibereho ye ku rwego urugo rwe ruriho ntitaye ku kigero arimo ntitaye ku byubahiro afite cyangwa umugore we afite ntabwo ari byiza urabona ndakuze ndi umupapa amaze imyaka irenga 30 nubatse banyarwandakazi banyarwanda bavuga butumwa mwe abagabo n'abagore ibi bintu murimo gukorera ku mbuga nkoranyambaga mwishyira ku karubanda mwiha rubanda kuri jyewe ariko ni uburenganzira bwabo ariko kuri jyewe nk'umunyarwanda nk'umupapa nk'umubyeyi
mbona ko ari ikibazo gikomeye cyane. Niba ikibazo ufitanye n'umwashakanye bidashobotse ko mwagikemurira mu cyumba cyane. Ntibishoboke ko mugikemurira muri salo. Ntibishoboke ko mugikemurira ku irembo ngo nasohotse mu cyumba ngeze muri salo ngeze ku irembo. Ubaraza rw'inzu ngeze mu rugo noneho ngeze ku irembo rero ndashaka gufungura portaye cyangwa ndashaka gufungura irembo. Ibitabere yahungaho ibidashoboke yahungaho. Niba mudasenze Imana icya mbere biterwa n'iki reka mbivuge gute? Yego, buriya Satani ntagaragara. Satani rero abanzi ba mbere agira n'abantu bakundana by'umwihariko umugabo n'umugore, couple umugabo n'umugore, urugo rutekanye, umugabo umugore, abana umugore umugabo, abana inshuti, abaturage, umuntu urugo rufite amahoro n'umutekano n'ituze n'iterambere. Urwo rugo n'umwanzi wa Satani. Ibi byumvikane neza. Ndabagira inama kuko mfite impamvu kandi nta yindi mpamvu biranditse. Uwiteka yaraturemye, turi mu myemerere itandukanye, Bibiliya ndayifite imbere yanjye, Korani ndayifite, Bibiliya ntagatifu, Bibiliya yera, ibyo nibyo bitabo by'Imana tuzi kandi ibirimo ibyinshi ni ukuri. Ndavuga ibyavuzwe n'Imana, ntabwo ngo ibyavuzwe n'abantu kuko hari ibyavuzwe n'abantu cyangwa ibyanditswe n'abantu. Ikintu mugomba gukora Banyarwandakazi, Banyarwanda, ababyeyi, bantu mwubatse, nimwishyire muri assurance y'Imana. Kwishyira muri assurance y'Imana ni ugusenga. Hari ugusenga Imana, hari ukuyisingiza, hari no kuyisaba. Mana arinda urugo rwacu, ururinde Satani. Yego. Mu cyarabu turavuga ngo a'udhu billahi minashaitani rajim. Nikinze ku Uwiteka ngo andinde shitani yavumye. Ngo shitani yaravumye. Ibyo ngibyo niba mutabikoze ruriya rugo Satani abashaka azaburesha ibyanzu ahapfumurira kugira ngo yinjiremo. Nibwo ujya kumva mu bintu byatangiye gututumba. Burya biba byahereye mu cyumba bigakomereza muri salo. Ubwo Satani nawe rya sengesho ryamukubita hano agashakishiriza ahandi mpaka yinjiye mu rugo. Mu ijambo rimwe biriya bintu ubona bariya abantu ubona bavuga ibibazo byabo by'ingo zabo byabo bashakanye, buriya deja Satani aba yaramaze kubafata gutya cyane. Ni nawe urimo gukora, ndabivuga uko nguko, ni urimo gukoresha ibintu aba ngaba turimo kuvuga. Nubwo bajya hariya bati ibi n'ibi n'ibi Satani, ndamubwira ati wegiye ndavuga umugore wawe, mpandagazi, genda uvuga umugabo wawe ko atazi inshingano z'urugo. Yego. Ni ibintu biteye agahinda, ni ibintu biteye isoni, ni ibintu biteye ikimwaro. Iki kiganiro ndabizi bazakibona ari benshi, ariko ndabwira umugore ujya ku karubanda akamena amabanga y'urugo kugera no ku byo yambariye, kuko ibyo yambariye ubizi n'umugabo. Yego. Ikindi kibizi ni icyumba bararamo n'Imana yonyine. Biriya ni amabanga, imibanire y'abashakanye, ibikorwa by'abashakanye mu cyumba ni amabanga y'Uwiteka. Iyo ubijyanye hanze umenya amabanga y'Imana akenyera rero ugushoje urugamba. Barimo bararwana no kumenya amabanga y'Imana bariya bantu, kandi uzabibona. Ni kera se? Ntabwo uzabibona, bazakorwa n'ikimwaro rwose. Ab'umugabo, ab'umugore, kirazira kikaziririzwa gushyira umuntu mwashakanye ku karubanda uko byaba bimeze kose. Reka mbivuge kandi mbivuze mbabaye, mfite n'uburakari bwinshi
bw'abariye abantu bw'abantu njya mbona kuvuga mu nyambaga hari uzavuga ngo wenda we wagize amahirwe byaraguhiriye yes ariko se niba byaramiriye ubwo ni umusaruro w'urushaho kandi n'undi acyavuga ngo mana urinde undinde undinde shitani wavuma kandi ntugire ngo nanjye ngeze si ndi umuntu ubundi se urakubwira ko we byaguhiriye yabitubwiye kuri social media we biramihira n'ubundira takumbizi buri muntu amenye iki yego icyo nitsaho hano icyo nshinzeho icumu yego urumva nkoresheje ijambo icumu gushyira amabanga y'urugo hanze umugabo wawe ntabwo aguhaza mu mibonano reka mbivuge uko ngo umugabo wawe afite defo ntashaka abe anyara ku buriri kirazira kikaziririzwa imana ibi bintu irabyanga mu myemerere yanjye reka nanabivuge uko biri buriya mu bintu birakaza imana ni ugutandukana kw'abashakanye mu myemerere yanjye niko njye mbyemera gutandukana kw'abashakanye barakubwira ngo bititiza intebe y'imana iyo twita arshi arshi ya munyezimu intebe uwiteka aganjeho irahungabana ni ikimenyetso gikomeye ni ubutumwa bukomeye bw'uko abantu bakwiye kujya bitondera cyangwa bakwiye kujya barwana intambara zishoboka zose kugira ngo bakumire impamvu iyo ari yo yose yatuma batandukana nk'abashakanye noneho rero iyo birenze bagashyirana ku karubanda aba bantu bafite ibyago bikomeye cyane aba bantu bafite ibyago bikomeye kuko n'abambari ba satani tujya hari ukajya ku ruhimbi ukavuga ngo reka mbabwire nababwira ubwira se ujya gushaka mwari kumwe ntibakumenyeje ubundi nubwo tuzi ko rimwe na rimwe abo mu byitamo ni ugutwika ngo ni agatwiko nundi akajya hariya akigaragura umuntu w'umumama noneho ibibabaje kurushaho abantu bafite abana babyara ibi bintu sinzi niba leta hari icyo yabikoraho cyangwa inzego bireba nibyo bagiye kubabaza ibi bintu ni uguhembera ni ukwatsa umuriro uzatwika abana b'abanyarwanda n'abanyarwandakazi b'ejo hazaza ibi bintu bikomeretsa umwana bikomeretsa abana nuko batatubwira nuko badasubira inyuma ngo batubwire ariko abana ndahamya ko babaza ngo ariko mama biriya bintu wavuze kuko wari wabitekerejeho hari n'ababaza ariko kuki utabane ngo tugishe inama ariko papa biriya bintu wagiye kuvuga kuri mama koko ishene yitwa Baraka nini na Bugari TV biriya bintu wabikoreye iki ibintu nk'ibi abantu nibagira agahinda nibagire agahinda n'isoni by'ibyo barimo kuvuga ku mbuga nkoranyambaga twakomeza ikiganiro kutawe giti we wari ubikomojeho ubigira ingaruka uretse no ku mwana umubyeyi we wabikoze no hanze urubyiruko ruba rwishyiramo k'ingo zidashoboka kuko iyo uganiriye n'urubyiruko barakubwira ati tureba biriya turi kumwe nshaka kugira bigenda bite ubu yareka mbere y'uko ugize icyo ngicyo reka nabwire rwose niyeruriye ko ubwabyo urabanza ugasuzugurika biriya ni uguta agaciro ejo ni nkubona nzakubwira ntihajya si wowe njya mbona hariya biriya wumva mu kinyarwanda bavuga ngo kanaka ngo barimo baramushimanira inzara kandi nyamara nubwo wabihagararaho nawo nyuma birangira bakomeretse yego igikomere kiye ipfunwe sugira ngo guhora uvugwa buri wese ngo yego ngo ni nyakanaka ngo ni nyiraka ngo yego ariko se muriya ibintu nk'ibyo guhora witaba amatelefone ucitse aha ngaha kubaza ubwabyo nta muhuro ushobora kugira kabone n'ubwo uzi ngo ubifitemo inyungu sibyo ubifitemo inyungu cyangwa ufite ibindi hari n'ibyo bahisha umuntu akajya hari akavuga ubuzima bwe we naraye mu muferege
nkaba abandi cyo twumva abo banyepolitiki ngo yacukuye imisara ijubi bimara iki umuntu ugukurikira ariko iyo bamure cyabuze ngo yacukuye imisara ne ahera kuri desa akagira miliyari imba nonge se si bimfasha nk'urubyiruko nyine uyu ni umusaruro wo kwacukuye imisara ne hanyuma akajya no kwishyira ku karubanda yari nigeze kumva navuga ngo mama ntiya ngo ntiyabugiyoberwaga ko na ugurumba turatandukiriye gatoya ariko ibintu byose birahura ngo mama ntiyabugiyoberwaga ko nahembwe nyina se yamuha ibiki yamuha miliyari zingahe zagera ku gaciro kuko yamutwise amezi icyenda akamubyara akajya ku kiriri akamukikira akamwonsa amureba mu maso akarindagera hari nta kiguzi ashobora kubona neva ibyo uzazi mbigukorera ikiganiro nzaza ikindi gihe ariko turi ahangaha simbizi niba ugifite ibindi bibazo byo kumbaza ndabifite reka turacyari kuri no case reka tugaruke gato cyane ejo bundi umugabo wa Kirezi nyine bamuteye muri yombi ngira ngo wabonye ibyo aregwa nyuma yo kubona ibi bintu umugabo wa Esther akurikiranyweho byo hari icyo mwabitekerejeho ndabireba neza cyangwa mbisesengure uravuga Azaria Azaria nge ntabwo muzi n'uwo mugore we si muzi uretse kubabona mu mafoto yego ariko niba koko ari mu maboko y'ubugenzacyaha giye basumani ndanashishikariza abantu namuganye nge mbaha kubunararibonye mfite kuko nkora aka kazi mazemo igihe ariko mfite n'ibyo nzi ku mategeko yego mfite n'ibyo nzi sindi umunyamwuga mu mategeko ariko hari za notion mfite ku mategeko ikindi ntabwo naguhisha ko mu buzima bwanjye urabona ubuzima ni urugendo rurerure hari umuntu agenda anyuramo hari imirimo agenda kuri itandukanye ugacuruza ukavuga ubutumwa ugakora umutekano ndagira ngo mbwire ko mu byo nize harimo kugenza icyaha kuba rero narize kugenza icyaha ntabwo njya nivanga cyangwa ninjirira ikibazo cyageze mu bugenzacyaha ikibazo kiri mu butabera muri rusange gusa icyo nasaba ribu urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha n'abakozi bayo ndabizi ndabihamya ndabyemera ko ari urwego runyamwuga yego 99.99% ribu n'abanyamwuga icyo mbasaba ni uko baba careful ni inama ni igitekerezo cyanjye yego bagira ubushishozi n'ubucukumbuzi bwimbitse kugira ngo ibyo ndabizi ko ari ibyabo ariko reka mbishimangire bagire ku ndiba y'ikibazo kiri hagati ya Azaria na Esther wenda tumenyeza mu gace uretse gatoya niba mara kubimenya yego bakome urusyo n'ingasire yego simbigisha akazi sinabategeka gukora akazi ariko ni ibitekerezo nshingiye ku byo nakomeje kumva hagati y'uyu mugabo n'umugore we tubikuye mu mugani rero guko mu rusyo bagakoma n'ingasire birakorwa bite nawe Esther uyu nguyu niba ari Kirezi mufite amakuru mufite byinshi muzi nge kundusha kuko mwarabikurikiranye kugera hafi yo kumuzi wabyo yego nawe hari ibyo akwiye kubazwa hari ibyo akwiye kubazwa ese ibyo umugabo avuga kuko ibiganiro birigaragaza rimwe akavuga yuko umugabo bamufunze cyane ntacyo avuga bamufungiye umugabo nawe ati sinegeze mfungwa mu mateka yanjye umugabo ati narashimuswe mu yandi magambo yaragambaniwe yego umugore nta ruhare abifitemo nk'uko gushimutwa ni icyaha yego iyi ni kesi tugomba gukurikirana kugera muri profondeur tukamenya nyirabayazana w'ibi byose hari ikiganiro nabonye wakonye n'umwana wabagayo mu rugo kwa Esther yego ya mwana nasesemu ibyo yavuze nsanga afite amakuru cyane kandi atari bivumbi
cyane kuko yarambwiye ati hari ibyo ntari bikubwire hano na mbere y'ikiganiro atari ko ribi mpamagaye ribi mpamagaye ati byo nabivuga nizere ko ribu ibi bintu bayabikurikiranye kwiyemeza mu navyo nabivuga abafite confidence yego abayiteguye kuvuga ibyazi kandi akabitangira ibimenyetso cyane uriya mwana n'umuhanga iki kiganiro nakireba reka mbikimanye uriya mwana n'umuhanga ariko kirezi este yewe nta mwanya sinzi nuko yananyakira ariko nyuma y'iki kiganiro nge nta wundi mwanya nafata wo kuvuga ngo ndajya kugira ibyo mubaza kuko deja kuba aribu yabyinjiyemo ahubwo harabazwa benshi yego nuriya wundi niba ari uriya mwana wundi uba kwa Esther yitwa ngo Diane uriya twaganiraga yitwa Vicky hari n'undi witwa Diane ngo bakwa yikereza okay ribu rero biya byoroshya akazi kayo byoroshya akazi kayo kuko kuvuga ngo Esther Kirezi yanditse message ayihaye umuntu ngo yishyire muri commentaire ubundi icyo ni icyaha sibyo cyane kuba barimo izo commentaire ziba zirimo no gutukana uriya mukobwa akagira uti Diane njyewe yarambwiye uti ndabizi ko umugabo adafunzwe ati igihe kizagera mu bimenye abibwira uriya Vicky yewe kuko Esther njyewe arabagiye babifata nko kumwibasira no kuko Esther ngiye yambwiye ko umugabo afunzwe abinyibwirira umugabo mvuganye nawe ambwira ko mu mateka atarafungwa yego ibyo biri mu bintu agiye nshingira nkore ikiganiro Esther hari ibintu bibira kuye gusobanura ngira ngo niba wakumvise n'ikiganiro neza bwa mbere na Marete se wamenye ko umugabo wawe atagifunzwe ngo washize ukwezi mbimenye bivuze ngo mbere yuko kwezi yarazi ko umugabo afunzwe yego yafungiwe yafungwa nande ni ibyo nyine yego ari kuko yafunzwe n'iki yafungishijwe nande yarafungiye hehe yahereye mu buhe bugenzacyaha yabanje kuba mu iyi station ya RIB yakomereje muri parike cyangwa mu bushinjacyaha bw'ibanze hehe yego ibyo byose akwiye kuko yarabitangaje arabizi ko umugabo afunze nibyo nyine ubizi uti tubwire igihe wavugaga ko umugabo wawe ubizi neza ko afunze wabimenye ute niwe wamufungishije hari ibindi byaha se yakoze waba warumvise ko akurikiranyweho cyangwa yafungiwe ese afunze waramusuyemo umugabo n'umugore wawe ibi byose ribi ikwiye kubicukumbura hejuru y'icyo ngicyo nkaburira abantu bose ku ruhande rumwe cyangwa urundi bari inyuma y'umugabo wamwagiserera yego cyangwa bamwagisereye bati vuga abari inyuma y'umugore bavuga bati vuga n'abo umugore yagiye aganira n'abagiye baganira n'umugore hirya iyo ngiyo muri ku mpande bugambanye niba bwarabayeho yego aba bantu ndagira ngo mbaburire kandi mbateguze bitegure ko inzego bireba zigomba gukora akazi kazo ibyo ntabwo bivanaho ko baba baragiranye ibibazo bakaba banatandukana ariko bikwiye gusobanuka hanyuma bikabera n'isomo abandi kujya hariya ukigamba ko wafungishije umuntu kuzi ko umuntu yafungwe reka mbivuge uko biri buryusha iyo wemera ko wafungishije umuntu hari icyo bisobanura cyane hari icyo bisobanura wamufungishije ese uretse kumufungisha ubwo nta birenze no kumufungisha wakora ese wa mugabo uretse kuvuga ko umugore wawe yari inkozi y'ibibi kuko ni ubukozi bw'ibibi ibyo umugabo yatangaje ko umugore ngo yajyaga muri dusha yambaye ubusa agafungura telefone akajya kuri call video n'abahabarabe niba ariko twabita ubwabyo ubifitiye ibimenyetso ubifitiye ibimenyetso nubibura uzaba
warasebeje umuntu warandagaje umuntu hari iby'amategeko agomba kugukurikirana cyane cyane we mugore ni waragambariye umugabo wawe kubera gutinya cyangwa kubera ikimwaro n'ipfunwe ry'ibyo wakoze umukorera ingeso zawe mbi ukabutinya ko ashobora gushyira ukarubana ukamutanga eh haraza kuza abantu benshi cyane muri iyi kezi ukamutanga ntunyure mu nzira ziteganywa n'amategeko ngo ugende utange ikibazo officiellement utange ikirego barebe niba giteganywa n'itegeko kukirego burya abantu banabimenye icyaha kugira ngo kibe icyaha ni ibintu bitatu yego element légal element moral element matériel sibyo mugabo we yarabukubise dore ikimenyetso cy'uko yaratangiye kubinteguza dore message yanyandikiraga ati nzakumena umutwe dore audio yampamagaraga ati nyamara ibyo wigira byose nzakumena ubwo ni element moral yarabitekereje yarabiteguye element légal birateganywa n'amategeko element matériel dore inkoni yamukubitishije dore inyundo yamukubise sibyo yego dore amafoto imprint digital cyo bita imprint dore yamukubise urushyi hari biya mu buhanga mu bagenza cyaha barabireba bakagupima ikiganza bakamenya ko ariwe wakubise umuntu uriya rushyi urabizi ko hari n'igihe ukubita umuntu noneho hagasigaraho ibara nibyo yego ibitari ibyo rero nibyaha ugomba gukurikiranwa ugomba kuba ubigaragariza ibimenyetso ibitari ibyo niba umugore atarabikoze ngo ajye kumurega ajye gutanga ikirego kuko ubu ntabwo nzi ngo niribu yibwirije ijya gufata uriya mugabo yego cyangwa se n'uriya mugore wagiye gutanga ikirego niba yaragiye gutanga ikirego agitanze ryari yego ni ejo ni muri no minsi twumva umugabo afunze mbere y'ibyo bihe byose yageze atanga mbere yo kuvuga ko umugabo azi neza ko umugabo wafunze ibyo tuzabireba kandi abo bireba barabikurikirana igikomeye rero hamwe no kuvuga ngo umugabo warafunze yego ariko akaza kuziramo ikindi cy'uko yashimuswe niba ari byo yashimuswe n'abandi yego ibi uyu mugore hari ibintu byinshi esta kirezi hari ibintu byinshi agomba gusobanura hari abantu bishoboka ko jodi b'inshuti ze bitwaje ibyo bari byo ububasha bw'akazi mu byo baziranyeho na esta byihariye bakavuga bati tuzamwumvise munyumvishirize urumva icyo ari cyo biganisha kuri icyo kintu cyo gushimutwa bakamutwara kandi si ubwa mbere byabibaye ntabwo ari ubwa mbere kuba bagusanga ku muhanda bagahita bakuyora bakakujugunya mu modoka nubwo ibyo ari ibintu njye mpora namagana ntabwo ari byiza abe umuribu wishoye muri ibyo bintu abe umusirikari abe umupolisi abe undi uwo ari we wese kubw'ubucuti n'amabanga afitanye na Ruberi cyangwa na Asumani Asumani nkamubwira ngo genda unyorere uriya muginga uriya mushenzi genda umunyumvishirize umukore tocaringi torutire ugire iby'umuvana kugira ngo abone ko ntari mugenzi we ibyo abantu barabikora turabizi mburira n'abo bantu bo muri izo nzego navuze mwitonde yego uri umuribu itonde uri umupolisi itonde bariya bantu ibyo wapfa ntabwo ubizi kwitwaza ko uriya mugabo ari muramu wawe yazengereje mushiki wawe cyangwa yazengereje musaza wawe ariko kubera ko wambaye inyenyeri kubera ko uri umugenzacyaha uri umuribu ukagenda ukajya kumuyora ku giti cyawe biri iregare ha ibintu biri illegal turaza kujya tubavuga nabo mujye muduha amakuru yego
tumenye ngo umuribu runaka yagiye ibunaka tujya tubibona n'abakubitirwa iyo bagiye ariko nge ndabishyigikiye nubwo ntemera kwihanira ariko umuntu waza yitwaje byo ubuteka mutwe nugusiga icyasha nugusiga isura mbi urwego ukorera yego mboneraho no kuburira abayobozi abitwaza ibyo bari byo bagahohotera abantu itegeko mba ndifite hano igenga imyitwarire y'abayobozi ubwo harabo mvuga muri iyi kesi akaba ari nka tuvuye nka ofisiye mukuru komishana superintendent buriya hari amategeko uko agenda akurikirana agenga abantu mu nzego yego umuyobozi ni itegeko rigenga imyitwarire y'abayobozi hano hari ingingo ya kane muri agace ka 14 cyangwa alinea ya 14 kwirinda ikintu cyose cyamutesha agaciro cyangwa kigatesha agaciro urwego akorera biranditse dore itegeko riri hano bajye bitonda rero cyane bajye bitonda muri make ndumva nta byinshi ndi buvuge kubera ko umugabo niba afunze nge ndabirekera inzego zibishinzwe yego ariko ndongera mbisubiremo niba zikomye urusyo nizikome n'ingasire tumenye niba uyu mugore nawe ari miseke igoroye ariko kugira ngo ducumbike iki kiganiro cyangwa tugisoze ndagira ngo bose mbahe ya mesaje ab'umugabo ab'umugore ube evangeliste ube apotre nyirakanaka ube bishop nyirakanaka ube pasteur kanaka babandi cyane nakwita ko ntanabiciye ku ruhande ko bishushanya yego n'izindi ngeso biyiziho hariya ngo narasenye ngo nonese niba narasenye niba natandukanye n'umugabo wa mbere gatandukanye n'uwa kabiri nkaba ndi kumwe n'uwa gatatu ibyo ibintu nk'ibyo kandi ngo urumuvuga gutumwa uziko batangiye guta agaciro bariya bantu uziko bamwe batangiye oya nako nanjye ngo batangiye twarabibonye ko bamwe babaye n'abateka mutwe rwose nushaka kubamenya uzambwira nzabakubwira nshingiye ku byo bavuga reka yari ukabeshya ntabuzi bari ibitangaza ngo bavuga butumwa urashaka kujya i Burayi ngusengere urashaka ko ngusengere ukabona imodoka biriya bintu sinzi impamvu uriya bitarinjira muri biriya bintu ariyo biriya byita extorsion ubwambuzi bushukana bitandukanye n'ubwo esikoro oya ntabwo ari esikoro kiri abantu barabyitiranya ngiye mbafite code penal hano extorsion ubwa mpa ibi ngukorera ibi ngibi ngusengere yego iyo nigeze kubibona umuntu avuye iwacu kamonyi w'umucuruzi hariya i Remera Rukoma asa kwa rugagi ntanubwo ntinya kubivuga akora mu ikofi amuhereza ibihumbi 15 ngo arashaka ngo amusengere ngo agura imodoka ubusa ari hehe rugagi se rugagi ubu ari hehe reka mbivuge n'abandi nzabagaruka rwose ndi tayari nditeguye ngwino nguhe ibiganiro pe mwereke bariya bantu nkubwire n'ibyaha bakora uyu munsi RIB itarinjiramo mukurikirana yego kutabagitirana wasaba RIB kubakurikirana babihakana se kandi bazi ko mbazi bazana umukecuru w'imbago ngo bagiye kumusengera kandi bamuhaye amafaranga y'itike kugira ngo aze uzabarebe ariko abantu umuntu arizunguje yituye hasi kandi waba ufite imbago nshyashya babibonye ko waba ufite imbago nshyashya ibyo ni ibindi ariko ibi bintu biberamo ubutekamutwe tuzabyamagana urasengera umuntu wamugira inama yo kujya kwa muganga ntabwo ari byo ntabwo wemera ko hari ibinane na baganga imana ishoboye abaganga tuzi b'abanyamwuga turabazi nyine nta binane abaganga si imana ikabishobora
icyo ni kindi kiganiro uhanuze ureretswe so ntago bemera abapfumu imana iranyeretse ngo hano harimo inkozi z'ibibi kandi babandi babwiye ngo bazane za kapoti mu mufuka abandi bazane urumogi abandi bazane imbago no kuryubona na mikura zunguruka abari kujya kuba bapanze wowe imana iranyeretse ikweretse iki kandi baba protokole ari gahunda zapanzwe bakaza bakabicaza ahantu uriya murabyumva cyangwa bifite makuru Maman. Yeah, Asman. Ni message ikomeye cyane yanditse muri Zaburi gice cya 50:20 kugera ku 22. Haranditse ngo wica ruvuga nabi mwene so. Ngo ni 20. Yego. Ubeshyira mwene nyoko. Yego. Wica ruvuga nabi mwene so ubeshyira mwene nyoko. 21 sasa. Ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira ko mpamwe nawe rwose. Ariko nzaguhana mbishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikira. Wabyumvise? Yego. Cyangwa mbisubiremo? Ndi kubyumva njyewe. Keka niba dukurikira 22 rero. Nuko mwabibagirwa Imana mwe mutekereza ibi kugira ngo ne noye kubashishimura hakaba ububakiza uwo ni Uwiteka yego uwo ni Uwiteka ubwo message ndayibahaye mwabibagirwa Imana mwe muramenye kugira ngo ntabashishimura kandi ndamutse mbashishimuye nta n'umwe wabakiza ngo ubwo ubutumwa mbahaye bariya bantu ibindi bya Esther Kirezi n'umugabo we reka tubiharire inzego ariko ntibivuze yuko tutari bubikurikirane gusa nongere mbisubiremo RIB n'izindi nzego niba zakumye urusyo sikome n'ingasiri Azariya akaba afunze akaba arimo akurikirana ntabwo bivuga ko ibyo akurikiranweho ari ukuri cyangwa atari ukuri ibyo nibo bazabitahura nibo bazabisesengura babivumbure ubwo muri makika ngiye uko nabumvise ariko n'umugore we yego Kirezi Esther RIB ntabwo bikwiye kurangirira aho ngaho nawe ni mumuzane nawe ni mumuzane kubera ko hari ibimenyetso bigaragaza imyitwarire ye muri iki kibazo umugabo wanjye arafunze akajya no kubibwira abantu tusobanura aho yarafungiye yafungishijwe nani ese ubizi ute yafungiwe iki mbese ese afunzwe kuva ryari ibitari ibyo RIB nayo imaze kuko RIB ni abanyarwanda uko biri kose bashobora kureba bagasanga ni amatiku yego noneho bakabagira inama kuko mu nshingano za RIB harimo no gutanga inama Bwana Asumani nubwo turi gusoza ikiganiro uvuza amatiku njye ndakinyuma y'amatiku kubera ko ibyo nabonye ashingwa aregwa biraza gutandukana n'amatiku cyangwa se birakomeye kuko aregwa guhoza ku nyeke bashingiranywe guhoza uwacitse ku icumu rya genocide ku nyeke yego ibyo ngibyo urumva baturaza kubizanamo amatiku reka nkubwire impamvu njye shobora ku mu buryo umwe cyangwa ubundi shobora kubibonamo amatiku n'ubwa mbere si bitubibonye kwitwaza icyuri cyo cyangwa kwitwaza ibindi bindi ukabihinduramo ibindi niba hari raporo imwe ebyiri eshatu enye eshanu zo mu nzego z'ibanze zigaragaza ko koko uyu muntu yahozwaga ku nkeke ubwo ni ukuvuga ngo mu kagari birahari yego mu murenge birahari kuri polisi ibyo ni byabaye batuye mu murenge wa Kigali
hari station ya police hari station ya RIB ibyo birumvikana none se ubu ngubu niba ari bwo arimo kubiregwa ari ibintu bimaze imyaka n'imyaniko urumva yewe na nagira iri hepfo mu byo kuvuga ko byabaramatiko no kwikura mu kimwaro cy'uwo ari we wese uri inyuma y'ifungwa ry'uriya mugabo niko bimeze tukwiye kuvuga ibintu uko biri ibintu byatangiye muri 2020 none turi muri 2023 guhoza ku nkeke wacitse ku icumi ibyo kintu abantu bajye bakitondera guhoza ku nkeke wacitse ku icumi ni rubanda cyangwa n'umugore kuki se batavuga ngo guhoza ku nkeke uwo bashakanye ubwo wenda hari imenyetso yaramucuriraga hari amagambo yuje ingengabitekerezo yo kumukomeretsa birahari niba bihari ibimenyetso birahari ibimenyetso bihari agomba gukurikirana siko bimeze yego ariko se hari ubwo undi we ntabyo yitwaza ariko haramutse hari ibimenyetso ntabyo yitwaza byashingirwaho kugira ngo nawe akurikirane ibyo byose reka tubiharire inzego zibishinzwe kandi ntabwo twicaye yego none reka none rwose nanakwirurira nubwo umwanya wanjye bari mukeye ariko iki kibazo ndakinjiramo kuko ngiye ndwanya akarengane ndwanya amafuti ndwanya agasuzuguro ibintu bitatu n'undi uwo ari we wese ntitaye ngo nini uya wirenganye umuntu witwaje ibyo uri byo wirenganye umuntu witwaje uburyo ufite wishaka kwikiza umuntu ku mpamvu runaka kuko ejo nawe ushobora kuzakugiraho ingaruka by'umwihariko ku bana yego ibi bintu tugomba kubyamagana tukanabikumira ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza abantu bashyirana ku karubanda wowe mugabo niba bikunaniye haguruka wigendere uwo mugore niwe wagushatse cyangwa niwe wamushatse yigendere mugore aho kugira ngo umugabo niba ahora akubwira ati nzakumena umutwe nzakwica banza ubibwire umuryango niba uwufite niba utawufite utafite ababyeyi udafite abavandimwe umuryango wawe ni leta n'inzego z'ubuyobozi n'inzego z'umutekano wabwira uti rero dore nshingiye kuri ibi dore mudugudu umutekano amaze kuza hano inshuro enye aza kunkiza uyu mugabo dore raporo ngizi none aho kugira ngo nzasiga ubuzima ahangaha dore ndagiye byaba na ngombwa akajya no kuri polisi ahubwo ati ngaho nimuncumbikire cyangwa nimunshakire uko mbaho nuko nguko ariko ibintu byo kwihambira ntuvuge ugahisha mu nda bikarangira wivuyemo hejuru y'ibintu bimaze igihe utarabivuze ntacyo uba usobye mu kwishyira ku karubanda yego cyane biranambabaza rero ngewe kuko abenshi babikora mbona ari abantu bakiri batoya bakiri batoya bubatse bafite abana batoya ariko uzi igikomere umwana agira iyo ageze ku ishuri bati mama wawe twaramubonye avuga ko umugabo wawe papa wawe ngo atazi kumurongora neza uribaza ibyo mujya mubyumva cyangwa ntabwo mubyumva turabyumva twumva abagore bavuga ko abagabo batari bazi gutera akabariro ibintu nk'ibyo ibyo ni ubuyobe ibyo ni ubujiji ibyo ni ubutinde ibyo ni ukwitegurira habihawe hejuru muramenye nzakubwira ibintu byinshi cyane oke murakoze cyane reka tubashimiye ku mwanya mwaduhaye imana iraduhera umugisha cyane namwe murakoze nawe iradukurikiye bice mutandukanye dukurikiye muherereyemo imana ibahe umugisha yego nimba hari inzego zidukurikiye zibishinzwe cyangwa se zibireba ubwo nazo twazihaye mesaje ko bakurikira iki kibazo kandi bagihereye mu muzi ndibwira ibyo wagiye ugarukaho cyangwa witsaho cyane ko bashingira ku biganiro umugabo yatanze bakareba
imvano imvano yabyo ishingiro ryabyo na nyirabayaza na wabyo yego okay ariko bakanabaza n'umugore Esther kireze ntabwo bari victime kuri jyewe ntabwo ari victime ahubwo ntaho ya kwepera kuko afite ibye ntabwo ntabwo biraguye kunyumvisha ngo Karuleta ninde ninde watangiye ibi ngibi umugore nje avuga bifite ishingiro siwe ni nicyo kikoroye ariko umugabo niwe watangiye kumutoteza ese umugabo yaba yararakajwe n'ibyo yabonanye umugore bigatuma nawe atiyakira akagira kuri ya rwego ndetse bikajya ngo bimugiraho ingaruka zo gushimutwa ese kuko yarashimuswe byose bigomba kugaragara cyane ibyo avuga ni ukuri cyangwa nawe hari aho yagiye aritsimba umunsi akabavuga ati nisanze mu bitabo hari inyandiko zo kwa muganga zihari hari raporo ya muganga ihari yuko umuntu yabaye mu bitaro kuko ntumvise ngo centre de sante centre de sante umuntu aba hospitalize muri centre de sante igihe kirenze ukwezi nabigizeho amakenga niba yaragiye mu bitaro bya Gahini bizagaragara niba yaramaze iminsi itatu muri centre de sante bizagaragara harimo ibintu byinshi cyane idosiye irimo ibintu byinshi cyane tugomba gutegereza tukareba ikizavamo ariko nongere mbisubiremo RIB ikomeza icyo ikomeza ingasire simbigisha hari abantu benshi bariya bana babaye muri iyo rugo abaturanyi bashinzwe umutekano inzego z'ibanze mudugudu akagari ibi bintu byagaragaye inshuro magana angana hanyuma nibasanga hari ikibyinshi inyuma ndahamya ko bashobora kumurekura cyangwa bakamukorera dosiye ikayishyikiriza ubushinjacyaha bukayiregera urukiko igihe bubonye ko ari ngombwa kuko abantu bajya banamenya yuko umushinjacyaha burya ntabwo amadosiye yose amugeza imbere ariko ba nyirayo cyangwa bakurikiranwe ahita ayaregera urukiko ya umushinjacyaha n'abanyamategeko arareba akavuga ati no nta mpamvu haraburamo za elema zituma iyi dosiye nyiregera urukiko kuko umushinjacyaha nawe ntashobora kwemera kuba ridikira imbere y'urukiko kujya gusa kumwarira cyangwa no gukorwa n'isoni imbere y'umucamanza kuko urubanza aba ari publike audiyanse aba ari publike ntabwo umushinjacyaha uzi ubwenge usobanukiwe n'amategeko ashobora kwemera kujya guseba kurya iminwa imbere y'urukiko ntabwo bishoboka ibi byose biraba reka twitegereze okay sa murakoze cyane namwe